Kuva ryari? Ese nyabye karame. Gahunda mperuka ufite ko ari umuziki, urabona bizakugeza hehe nibyo ngibyo nsigaye mbona wirirwa? Kwari kumusuhuza. Twanyweye icyayi twenyine mwagiye. Wari wagiye he? Mwabyutse wari wagiye, wari wagiye he? Ariko ngira narabikubwiye. Jyewe ndi gushaka gukora indirimbo, hari umupetinari agiye kureba inshuti yanjye kugira ngo dufatanye turebe ko twabona amafaranga. Ahubwo ndagira ngo waze nimba wabona ukuntu unguriza nk'amafaranga ibihumbi nk'ijana yame nazagusubiza maze kubisubiza. Ikibazo aho gihe bagihereye ni aho ngaho. Mwa musigaye muntu aho inzugi aha ngaha wagira ngo nta ariko urugi narukomanze gakeya ntabwo narugutuyeho ngiye. Kugenda nkajya kureba umujama tugavugana nimba tuzabona amafaranga yo gukora indirimbo nkata nigeze ninda. Ibi bintu rero nkubwire petit frere, nyabyenda nyabyenda wisubireho ikindi umenye ko hano ari iwanjye. Niwumva ushaka kuzana amarere ntagende mvira iwanjye, ntago ahangaha ariho haza, hano hafite uko hayoborwa n'iwanjye. Girafure ndabizi ni wawe, ariko none se urabona nabona amafaranga gute? Ntagiye gushakisha ngo ndebe ko none se ubwo ndirimbo ninyikora ngiye nkabona amafaranga, sinzagira nk'ikintu nanjye nkubwira. Se ndamutse nteye imbere ntibyagushimisha ukazajya uvuga ngo ufite petit frere w'umusitari. Ok, Mutesi nawe mukuru wawe mumeranye gute? Twebwe ni neza. Ariko koko ibintu ntabwo bibura aho bituruka. Ndaguhamagara aho kuza ngo uze wumve icyo. Ntuhamagara se umpamagarira iki n'amafuti yanyu musigaranye muri uru rugo? Kagira harya niyicarire. Ariko njye twumvikane hano muri uru rugo, nyiri urugo ni nde? Ahubwo wamugana wawe ibyo uvuga muri uru rugo nanjye bimaze kunyobera. Nanjye ndi kwibaza nyiri urugo ari nde muri twebwe? Si wowe, si abo dutunze hano. Ndi kubona mwese ntazi ukuntu mumeze, ubundi uyobora urugo ni nde? Ok, noneho nimba ari urwawe rugumana, urarugumana cyangwa? Ngendabaza ahangaha. Ok, nyabyenda nyiri urugo ni nde? Ngiye rwose urugo ni urwawe, ariko sindi kumva ikibazo hano kiri. Cyangwa shaho hari ibindi bibazo biba byihishe inyuma ntawamenya ubwo ngubwo? Kuko gahunda zose uzibwira umugore wanjye, ubundi ubwira umugore wanjye aho ugiye gutegeye utahambwiye. Aha ni iwanjye. Mwese kuba agiye ku kazi nagukura hehe? Ariko rero muceceke mbabwire ikintu kimwe hano muri rugo ndi kubona. Ubundi iyo uri nyiri urugo ukiyubahisha abantu barakubaha, si byo? Nutangira kwisuzuguza wowe ubwawe ugatangira ujya muri ra mico yawe mibi usigaye ujyamo gushuramo amafaranga, nta muntu nta mwana n'umwe hano dutunze uzakubaha, nanjye ubwanjye sinzakubaha. Kuko nawe ubwawe ubanze wihereho mbere yo kugaya abandi, nawe uburyo uri kwitwaramo ntabwo busanzwe. Ngaho ndebera nk'uyu nguyu. Mute, umaze kumbwira iki hariya mu gikoni? Ibintu amaze kumbwira, amagambo amaze kumbwira, sibyo? Nanjye ubwanjye ndimo ndabareba mwese hano nkabona sinzi ibyo twibereye. Muswa wajya ngo ni filimi turi gukina. Ese ko naje kugufasha nkabona akazi uragashoboye? Hanyuma usohotse umbwiye ngo iki? Nyine nibishya utubwire dutegure ku mezi. Ni ukuvuze. Ngiye ngomba kubwira Mutesi nabi kuko niwe twose ibere rimwe. Niba ndi kubona hari imyitwarire arimo aragira mu rugo rwe. Mutesi aritonda, ngiye nageze aha ngaha nsanga ahubwo. None utitonda hano ninde? Wabibaje iki kirango ni nyagenda se gitsanze ke. Usugara fure ku umukumba ngo bwangu. Ubusanzwe ni iki? Aya. Nimba mubwira ngo ngende umusitari, ndi gushaka kugira ejo hanjye heza, abantu bakazajya babona ntambuka bakavuga ngo ndi umusitari, ukanyita ikirara, ngende ikirara gute? Umva nkubwire, petit frere wawe si ikirara. Petit frere wawe si ikirara, ahubwo ikirara dore n'uriya Mutesi ikirara. Hasi yaririrwa. Umva, ngeze aho, nakumvishe. Petit frere wawe wayambwiye aho yagiye, uyu nguyu se kujya mu buriri nkasanga amashuka.
nanjye nabivuze wabwiye nde nanjye nari nabwiye ngoboka ko ndi bujye muri salon okay mbega ni byanjye byo muba murimo ariko none urabona atavuye muri salon se ko yambwiye ko agiye muri salon urajya bigende gute ariko rero njyewe mvuye no ku kazi nisondiye shareka nkubwire ngo ibyo ndi kubonera muri uru rugo ikizabivamo muzaba mukirewe ariko se noneho ibi ni iki shareka ndekane namwe nigire mu kazi ndabona ibyanyu ntabishobora ntanamenya n'ibyo ari byo Imbeze bite wa kintu nikwakire kubuta amadiru zose uko zifashe ubundi bite byawe umva sase wapi mani byaranze ko ntawe mu kambeze none se imba byaranze ari harahirya amafiti kidemo kimeze nk'inzanga iyo mapa ahubwo wa tukajya kugitubura kabese cyane kugitubura kabi ngo se mwana umuzigo ni uwo ntabwo bizi nyereka nyine turi bibora rayi umusaza turatse none ubu reka tugereyo tutsende nta banze mbone kuwikubwira mero uyu munsi yaje bora yarenze mwana mba none no muramfite wallahi uza amafaranga duha hanga ese sonde magana abiri babyishyura kera namwe ariko ni mu gaka du magana abiri zungu reka rero mbabwire ndabaha veni mana urabona kuko ni bora munza niyo muntu ibyo ntago ari yo namwe rero iyi bora nibwo mukirenzanira kandi muje mu mpungu ariko Kabasi mureke mbaye mirongo ariko nari afite kashi none anahita mbishyura ariko ubundi ukigura urakize nasize rero se diyama umwana birashoboka bato tugeze kuri none mureke mbabwire se
kwikanje amafaranga nyuma ngiye kuba ngiye kuba murahemera cyangwa ngo mwato niyo ndi bube mbahaye kugira ngo mbanze ndebe niba koko nanjye mbanze njye gusuzuma neza ndebe niba koko ari byiza basusura dusigara mangaye ariko umwana muremeretse mbahaye senkani sibyo nimara kubona ko ari diamant nanjye ubwo nzababwira nzabasigaye basi reka nzabasigaye mu icumi naho rero izi nzoga ntabwo tuzishyura ubu nta kibazo inzoga se inzoga nimushaka rwose ndabaha n'akandi nta kibazo sindakabikorera ku buryo umugabo atari buze kukabona dana amafaranga turiho I'm going to go to the house.